Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezaho n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikara ndetse aravugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye, ureme usiya video kandi kuri buti tukuru, kore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. N'uburyo budasanzwe mu rugo rwa Clarisse KARASIRA, ndetse akaba ari n'ibyishimo kwishira bisigaye bimunanira kifashisha urubuga rwe rwa Instagram maze agashyira amarangamutima ye hanze adasanzwe, ndetse akagenda anagaragaza uburyo abayeho mu rugo rwe. Nibyo tujye kugaruka ko tubabwire byinshi ku rukundo rukomeje kugenda rufata indi ntera kuri Clarisse KARASIRA, nk'uko akomeje kugenda bigaragariza ku mbuga nkoranyambaga ze zitandukanye. Ngusaba ubane natwe maze wumve ibiri kubera muri uru rugo, nk'uko Clarisse KARASIRA akomeje kugenda abigaragaza yifashishije by'umwihariko urubuga rwe rwa Instagram. Kandi ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye, ureme munsi ya video kandi kuri buto itukura, ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezaho amakuru nk'aya ngaya aba ari no kugenda cicikana anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ni umuhanzi kazi Clarisse KARASIRA uririmba injyana gakondo, akaba yongeye kwerekana urwo akunda umugabo we yifashishije urubuga rwe rwa Instagram, aho kuri ubu ngubu bagiye kumarana umwe akababana nk'umugabo ndetse n'umugore. Uyu muhanzi kaza akaba yifashishije urukuta rwe rwa Instagram, akaba yasangije abamukurikira ifoto y'umugabo we maze ayiherekeresha amagambo y'urukundo agira ati: "Nguyu wambereye urubavu, umunyabwenge, imfura mu ngiro, agatsinda akaba umunyamahoro, umwaka ugiye kwihirika tubanye ari ku rukundo, amahoro, ubwubahane n'ubufatanye byaraganje. Narahiriwe kugira umugabo nkawe Sylvain de Juin." Akaba ari byo uyu Clarisse KARASIRA yanditse ku munsi w'ejo ku itariki ya 4 Mata 2022 ku rubuga rwe rwa Instagram. Nkibutse ko Clarisse KARASIRA ndetse n'umugabo we baheruka kwimukira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho kuri ubu ngubu batuye muri Leta ya Miami. Bimutse ku itariki ya 7 Ugushyingo 2021, aho umugabo we ifasha abawe Stephen de Juin yari asanzwe atuye nyuma y'ubukwe bwabo bwabaye muri Gicurasi 2021. Aba bombi nkibutse ko bahuye mu mwaka w'2017 mu gitaramo cyo kwibuka umuhanzikazi Kamariza. Ifasha abaye akaba yari muri mu ikipe itegura iki gitaramo, yahuye na Clarisse KARASIRA ubwo yari agiye kumutumira. Ubucuti bwabo naho ngaho bwatangiriye. Uko ubucuti bwabo bwazamukaga ni nako ifasha abayo yagendaga afata izindi nshingano nko gufasha umukunzi we mu by'umuziki ndetse no mu bindi bitandukanye. Nkibutse ko uyu mugabo we kandi yize mu gihugu cya Ghana ndetse no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni umwe mu bategura ibitaramo byiswe umurage nyawe byo kwibuka Kamariza ndetse na Minani Rwema. Kuba bose basa bakunda injyana gakondo akaba ari ibintu byo bizatumye urukundo rwabo rwaguka ndetse rujya no ku rundi rwego. Rero iyi mitoma idasanzwe ikaba ikomeje kugenda igaragara muri uru rugo, dore ko ku itariki ya 18 Gashyantare 2022 bizizaga umwaka bari bamaze basezeranye imbere y'amategeko, dore ko basezeranye mu murenge ku itariki ya 18 Gashyantare 2021. Nibwo uyu muhanzikazi yasezeranye mu mategeko n'umukunzi we Sylvain de Juin mu murenge wa Rusororo. Clarisse rero ubwo yari amaze umwaka asezeranye mu mategeko, niwe wabanje kugira icyo atangaza yifashishije urubuga rwe rwa Instagram maze agaragaza amarangamutima adasanzwe nyuma y'umwaka yari amaze ahanye isezerano n'umukunzi we, aho yagize ati: "Umwaka urashize twibera mu ijuru rito kuva twasezerana, ibyishimo, ubuzima bwiza, ukwaguka, ndi kugira wagira ngo ndi mu ijuru. Sinigeze mbona umugabo mwiza nkawe kuri iyi si ya Rurema, nta n'umwe nabagereranya. Urukundo rwanjye uri ubuzima, uri urukundo, uri inshuti nziza
nziza, umugabo w'umunyabwenge ku mana no ku bantu, bosi wanje ukaba papa wanje. Akaba ari amagambo Clarisse KARASIRA yabwiye umugabo we mu gihe bari bamaze umwaka basezeranye imbere y'amategeko. Ni mu gihe umugabo wa Clarisse KARASIRA nawe yahise agira icyo amubwira, ndetse akaba atarajijinganyitanyije, aho yahise yandika ku rubuga rw'umugore we muri comment amagambo akomeye agira ati: umutima wanjye wuzuye ibyishimo, ukaba umutima wanjye wuzuye ibyishimo kuba narashakanye n'umugore mwiza w'umunyabwenge nkawe. Ni wowe wenyine nzakunda iteka ryose, warakoze kumpitamo. Mu batuye isi yose ndagukunda cyane, umwiza wanjye udasanzwe. Akaba rero ari amagambo adasanzwe Clarisse KARASIRA yabwiye umukunzi we ubwo bizizaga umwaka bari bamaze bahanye isezerano ryo kubana karamata. Urugo rw'abangaba rero rukaba rwarakomeje kugenda rurangwa n'ibyishimo bidasanzwe, dore ko na nyuma y'amezi ane bari bamaranye bahanye isezerano bakomeje kugenda bagaragaza ibyishimo bidasanzwe, aho bakoranye indirimbo n'uyu mugabo we indirimbo bisenda gukunda. Akaba ari indirimbo igaragaramo amwe mu mashusho yo muri ubu bukwe, ibintu byishimiwe ndetse bikagenda binagarukwaho na bamwe mu butumwa bwakomeje kugenda bucicikana ndetse bunagarukwaho. Mu butumwa uyu muhanzi yanyuje ku rukuta rwe rwa Instagram, aho yabwiye umugabo we ko yirukanye umwijima akazana umucyo mu mutima we, ndetse ko inseko ye yifuza ko ikwiye guhora ikeye. Yagize ati: wirukanye umwijima, umucyo watashye mu mutima wanjye, uragahore uri mutima, inseko yawe iragahore icyeye. Akaba ari amagambo uyu Clarisse KARASIRA yabwiye umukunzi w'imbere yuko basohora indirimbo. Indirimbo ndagukunda basohoye bakoranye, akaba ari indirimbo yishimiwe n'abatari bake, dore ko kugeza ubu ngubu ku rubuga rwa YouTube bayishyizeho, imaze kurebwa n'abantu barenga miliyoni imwe. Akaba ari n'indirimbo yishimiwe n'abatari bake bitewe n'amagambo adasanzwe yarari muri iyi ndirimbo. Nkwibutsa ko Clarisse KARASIRA yasezeranye kubana n'umukunzi we ifasha bose Sylvain de Joie imbere y'Imana ku itariki ya mbere Gicurasi 2021, ariko ibirori byabo byitabiriwe n'abantu bake kubera icyorezo cya COVID-19. Gusezerana imbere y'Imana kwa Clarisse KARASIRA nayifasha bayo de Joie byabereye mu rusengero rwa Christian Life Assembly inyarutarama, nk'uko byagaragaraga mu mafoto. Mu bahanzi nyarwanda bake bitabiriye ubwo bukwe harimo Maria Yohani, Nyiranyamibwa Susana, Riza Kamikazi na Serge Gasore, akaba aribo bitabiriye ubukwe bwa Clarisse KARASIRA. Ubukwe bwari butegerejwe na benshi bitewe n'uburyo uyu Clarisse KARASIRA yakunzwe cyane ubwo yatangiraga kwinjira mu muziki. Abantu benshi bakaba baragiye bamuhondagazaho urukundo ndetse n'ibyishimo. Ngayo nguko akaba ari inkuru nziza muri uru rugo, aho bakomeje kugenda bagaragaza ibyishimo ndetse n'akanyamuneza batewe no kuba barabanye. Natwe tukaba tubifurije gukomeza kurambana ndetse no gukomeza kuryoherwa n'urugendo batangiye, nkuko nabo bakomeje kugenda babigaragaza ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngushimire cyane ufata umwanya ukabana natwe, ngusabe niba ari ubwa mbere kandi kuri buti tukura, dukomeze tubane no mu zindi gahunda zitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana abane namwe.